Twongeye kubasuhuza rero tubaha ikaze mwese amudukurikiye kuri Pacis TV mu mwanya w'ikiganiro ijwi ry'urubyiruko mukurikira ku wa kane isamu nani ndetse no ku cyumweru isamu nani. Njye bategura iki kiganiro nitwa Nibishaka Jean Baptiste. Kuri kamera turi kumwe na Nigena Dorcas. Uyu munsi ikiganiro cyacu tugiye kujya mu ntara y'Amajyepfo ubwo ni muri paruwasi ya Ruhango tukaba tugiye kuganira nyine mu karere ka Ruhango. Tugiye kwinjira rero mu ishuri rya Sainte Trinité aho tuza kuganira n'abanyeshuri biga mu bigo bibiri bitandukanye ari Inyanza ndetse no mu Ruhango. Uyu munsi rero ntago ndi butinda cyane kucyo tuganira tugiye kuganira mu buryo bwo kujya impaka. Ingingo yacu uyu munsi iragira iti nyuma yo gukurikira amasomo nyuma yo kwiga ku ntebe y'ishuri urubyiruko rukomeje gushakisha uburyo rwabaho. Abakobwa ngo bigaragara yuko bashobora kuba baba aribo babasha guhangana n'ubuzima bwo hanze kurusha abahungu. Ariko abahungu nabo ntibabyemera baravuga bati abakobwa nibo kugeza uyu munsi usanga bagenda biguru intege kubera ko akenshi usanga ahubwo bakeneye byinshi ku bahungu. Ese izi mpaka zacu muri iki kiganiro dutangiye kirarangira zihagaze zite? Reka ntatinze rero mpe ijambo uru rubyiruko turi kumwe rwiga muri ibi bigo bibiri byo muri Sainte Trinité. Abakobwa bari iburyo bwanjye abahungu bari ibumoso. Reka ntangire ijambo ndiha bamwe mu bari shaka kugira ngo kuri iyi ngingo dutangirane. Ese dutangira n'abahungu cyangwa dutangira n'abakobwa kuri iyi ngingo? Umuhungu aravuze ati mutangire n'abakobwa, birumvikana yuko banze guhita batangirana ijambo. Reka duhatangira n'uyu mukobwa banza twibwire. Murakoze nitwe Mwizerwa Yvette nkaba niga muri Ecole Secondaire Sainte Trinité de Ruhango nkaba niga umwaka wa kane amateka ubukungu n'ubumenyi bw'isi heke. Ku ruhande rwanjye ndamya ko abakobwa ari twe uri gusanga tubona akazi mu gihe cyo kurangiza kwiga kubera ko abahungu usanga mu gihe bari ku ishuri bakunze kubaha amafaranga jean de poche cyangwa se pocket money. Ayo mafaranga babaha rero bayakoresha akenshi usanga aribo bari kunywa ibiyobyabwenge bakanywa inzoga bakajya mu bakobwa ugasanga amafaranga yaho ntibashirira ariko iyo abakobwa ugasanga barasevinga gutyo bikazabafasha n'ubuzima bwo hanze barangije kwiga. Reka duhe ijambo umukobwa wa kabiri nawe mbona hari icyo ashaka kongeraho. Abahungu inyuma yanjye barimo barajujura nabo turabaha umwanya. Murakoze. Amazina ni Uwimana Yvette nkaba niga muri Trinité y'i Nyanza nkaba niga ibijyanye na multimedia ndevu ya kane. Babona abakobwa aribo bafite umuhati mwinshi ego ari twe tuba dufite umuhati mwinshi wo kubona akazi cyangwa se amafaranga. Kuko usanga iyo umukobwa ari ku ishuri y'amafaranga baba bamuhaye ayasevinga avuga ati ni gute umubyeyi njyewe yantangaho byinshi ugasanga ndamurumbiye muri make ugasanga akavuga ngo ndumbi umubyeyi gute se ntamuhesha ishema nkabona nkabona ka kazi nkashaka y'amafaranga ngamuha navuga ko ari inyishyu. Niyo mpamvu rero umuhungu we abashaka kugira ngo asoze ishuri yambare inkweto ihenze yambare ishati ihenze ajye ku micyo nyamara yidengagije ko afite icyo gukora cyangwa se afite kuba yasubira inyuma akavuga ngo ese mfite gukora iki kugira ngo umubyeyi wanjye abone ko hari icyo yamariye nanjye mfite kumumarira. Niko mubona abahungu? Yego. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Alphonsine. Ubibona ute? Njye uko mbibona abahungu akenshi iyo basohotse mu ishuri bitewe n'uko yitwaraga akiri ku ishuri amafaranga bamuhaga ayakoresha nabi kugira ngo abakobwa bamwemere. No ku ishuri habaho kugira ngo abahungu bigaragaze mu bemere. Rero iyo ageze hanze aravuga ati wa mukobwa wanyemeraga tukiri ku ishuri atazambona nsa nabi nyine ambone nk'umuntu uciriritse kandi yarabonaga ndenze. Rero bigatuma abahungu bagira akazi kamwe na kamwe basuzugura kugira ngo abakobwa ngo bataba kugira ngo abakobwa bataza kubanga. Ariko umukobwa we yasotse mu ishuri muri ya mafaranga make iwabo bamuhaga yo kwifashisha ayo yasevinzemo yasotse mu buzima bwo hanze abakeneye udukoresho tumwe na tumwe aravuga ati naruhisha ababyeyi niga kandi nyine nkeneye ibintu bitandukanye rero akazi gaciriritse ariko kabasha kumpa bimwe mu bikoresho nkenera nagakora. Hirya yawe mugenzi wawe mbonye sinzi ukuntu mbonye akurebye nk'aho hari icyo ashaka kongera mu gihe abahungu tutarabaha ijambo mubimenye ko abahungu bategereje kugira nabo bavuge.
twibwire. Murakoze nitwa Umutoni wa Sylvie. Abaniga ikore secondaire Centre Unité de Ruhango. Abaniga amateka bumenye bw'isi n'ubukungu. Kuri kubyo mugenzi wanjye avuze icyo nakongeraho nuko hari nk'igihe wenda dusoza nko kwiga. Tugeze hanze nyine mu masoko y'imirimo nyine. Wenda nk'umuhungu akaba atavuga ati ngiye tureke karakazi karaciriritse nabo nagakora. Ahuko we mukobwa ukaba agakora nyine we avuga ati ntegereje akarenze wenda ukaba wacuruza utuntu duciriritse. Urugero wenda ukaba wacuruza ubuntu bw'uvoka ubuntu bw'ineke ariko umuhungu nyine atavuga ati akamitirirago gaciriritse ahubwo ubuntu nk'ubwo ngubwo. Umuhungu akaba atavuga ati reka ngise nabukora nyine ugasanga turacyabarusha amajwi. Aha nguru ruhande rw'abakobwa uko babyumva ariko ntabwo abahungu burya bari bitsekeye gusa twabaniganye ijambo reka duhindure ikiganiro cyacu twumva abahungu abakobwa nabo nibagishaka kugira icyo bongera turabagarukaho. Murakoze cyane. Mazina nitwa Mugabe Steven. Niga level 4 8C Ecole Technique Centre Unity uhe Ruhango. Uhereye ku nsanganyamatsiko mwaduhaye wabumvise? Yego nabumvishije. Ariko njyewe nago nemeranya nabo bitewe n'ingingo bari barimo gutanga. Cyane cyane bavuze ngo pocket money baduhereza ku ishuri tuyikoresha nabi tukiyemera kugira ngo abakobwa batwemere ariko njye nago mbyemera kandi ngo bituma biberekeza no mu buzima muzabamo nyuma yo gusohoka ku ntebe y'ishuri. Ahubwo njyewe icyo nemera nubwo wenda imibare igaragaza ko abakobwa bo babona akazi imbere y'abahungu iyo dushoje ishuri ni impamvu ya support twebwe abahungu. Nawe urabyemera koko iyo bageze hanze bahita babona kwiyadabuta koko? Icyo nemera nuko ari twebwe tuba twarakize imbere yabo tukaba supportinga bitewe nuko tuba twifuza kuzavamo abagabo b'ejo hazaza bamwe muri bo byo bita girlfriend tukabahereza support niba ari igishoro twakibahereza bagikoreramo bikagaragara ko abakobwa bateye imbere ariko support yaravuye kuri twebwe kuko twamaze kwiyubaka uburyo ukundana n'umukobwa ukamuhereza support ukamuhereza igishoro hari angakore iyo arimo akora biba byaravuye mu mbaraga zacu nk'abasore. Muri iki kiganiro ari kuremera yuko umukobwa yemeye kukwaka n'ijambo nibumva hari aho umuzamukanye nta kibazo nari nyaka ndamusubiza twabahaye umwanya nari nyaka ndamusubiza ngwino hano igira hino rwose niba hari ikibazo mbaza yakimbaza nta kibazo ariko wenda nyikomeje nabwo ari ukuvuga yego namubonye naga ari ukuvuga yuko arimo babona akazi imbere yacu ubundi twebwe kirazira ku bahungu ni twebwe ubundi tuzi gukoresha amafaranga yacu. Bo baravuga yuko buri kazi kose bari tayari kugakora mugihembwa muzana ibintu by'ubusonga rere. Ntabwo ari ubusonga rere ni ukwihesha agaciro. Inyuma yawe hari umusore yamanitse niyigira imbere. Nta kibazo ni mu gihe tugifite umukobwa hano ku ruhande. Ok murakoze nitwa Rukundo Jackson muri Nyanza TVET School niga muri level ya kane akarinari. Murakoze kuri iyo ngingo twayumvishije ko muvuga ko abakobwa bagera tugera hanze mu buzima bwo hanze bakaturusha kubaho nge siko mbyumva. Buriya twese duturuka ahantu hatandukanye dukora n'ibintu bitandukanye no kubaho k'umuntu uko ashaka. Azi nkanjye Jackson ngomba kumenya ko nyene icyo ashaka nyeneye inzu nyeneye kuzatunga umuryango runaka. Rero niyo mpamvu iyo tugeze hanze ntabwo abakobwa baturusha ahubwo muri twebwe mu bahungu natwe dukora uko dushoboye kose kuko tuba dufite byinshi dushaka tugakora cyane. Rero ntabwo dusuzugura akazi kariko kose. Ugiye no hano hanze usanga ko urubyiruko rwo muri iyi minsi yese n'abakobwa ko bashaka n'akazi bagakora ariko abenshi abahungu bakora akazi kariko kose. Twese dukora akazi kariko kose abahungu kandi tugakora cyane kuko tuba dufite ibyo dushaka kugeraho. Jackson reka ugifite ijambo uriya mugabo nawe turamuha ijambo. Hano hari umukobwa yahise atera urutoki. Murakoze. Amazina ni Irambo na Rasheli niga Sainte Trinite de Ruhango niga senior form mese. Murakoze ku bintu abahungu bavuze ntabwo tubyumvikanaho kuko nk'uko nguko hano tuba turi ku ishuri hari ukuntu nyine abahungu bagira akantu nyine ko kuba bavuga ati wenda nimeze nk'abakobwa mubamubabona ugasanga nyine nko mu mafaranga nk'aba bamuhaye ugasanga wenda aravuga ati wenda ngerageze nambare nk'iyo saha nziza uko biri kose abahungu ntabwo bajya bavuga ngo dusevinge ntabwo bijya bishoboka. Aho ushobora gusanga wenda nk'umukobwa nk'5,000 baba bamwoheje ashobora gukoresha nka 2 ibindi bitatu akabisevinga bitewe n'ikintu ashobora kuzagera yageze hanze sevingamo n'iby'umuhungu. Oya afite uburangare ahangaha nyine ikintu nabivuga wenda abahungu nyine ugasanga wenda nk'5 bamuhaye akavuga ati uko biri kose kugira ngo nemeze umukobwa runaka dukundana atazansuzugura atazagira ngo ndimbwa akavuga ati wenda nahita muguramo nk'isaha 3,000 irenze urumva ku savings. Yego hanyuma nyine ugasanga abahungu ibintu byo gusavinga ntabwo baba byitayeho cyangwa se bagira nko hanze ibyo bagenzi banjye bakomeje kuvugaho gusuzugura akazi akavuga ati nkanjye nk'umusore wize
wenda nka mese nk'amafite diplome yanjye ntago ushoboka yuko njya gukora muri restaurant ugasanga nyine muri uko gusuzugura akazi wenda nk'umukobwa yageze hanze mbere ahita atangira nyine kwiadapta agakora akazi kose ashoboye ugasanga wenda nk'umuhungu aracyavuga ati ndategereza akazi wenda gakomeye wamukobwa atazansanga muri restaurant ni mutseri yego murakoze basore kibazo cyazamutse Jackson katube tukwatse ijambo gato ndabona abagenzi bawe guma hano guma hano Okay banyitangiye hirwa Peter Prince nkaba niga muri Ecole Secondaire Centre de Ruhango niga wamwumvise mushiki wanyu byavuze eh nabyumvise nge niga muri S4MEG gusa icyo nshatse kuvuga abakobwa nubwo sinzi ukuntu nge sinzi niba nasohoka hano hanze n'inda mukubwa twiganye nshobora kuba nagira hano hanze nkabona akazi k'2000 na wakakabona gusa nge sinzi ko nagakora nzi ko nyeneye urabuzi ibati risigara ryarahenze eh ibati ibati kandi nzi ko nshaka kuzubaka baraza kutubwira niba koko abahungu muri iminsi murangamiye ibati ni rwose ibati nyeneye inkweto nyeneye inkweto nyeneye ipantaro ibintu nk'ibyo ngibyo kandi nzi ko byose byahenze ariko umukobwa nyene we naga bayikumpika wabakeneye iki mukobwa we abakeneye kwitaho wenyine ubugiye nyina kumva ko we yakita Uza nyine ari ngundi nge niga SSC harumwe nguri mura bakomeretse niga niga SSC harumwe mwanje gatubwira ati abakobwa bicara ibisubizo imuka bishinge kuko rimwe na rimwe ubundi urasanga umukobwa murangana mwamungana munganya imyaka ariko umugabo we akaba yiga we umugabo we niba mwiga wenda nko muri SSC umugabo we abayiga muri kaminuza ko wawe yiga nko muri primaire rero wa mugabo yarangije kaminuza niwe umufasha bigatuma abona akazi imbere ngo baravuze ngo yesi hano hari bagenzi bawe reka tebe tubagumanyije musore gira hino nyegera nyegera ariko witonde hirya ndabona bakomeje kurekarama twamunyiza ngo Jonathan nkabaniga muri Saint Trinité de Ruhango muri level 4 ya kane networking ubwo wiga mu bintu byanye n'ikoranabuhanga cyane aha komerezaho bagenzi bawe wabyumvise hano hari umuhungu ngashatse kutwemeza abakobwa babihakanye barimo barabashinja yuko rwose muri babize ngarame nutwa mufite dukeya mu ducunga nabi mwasohoka ku ntebe y'ishuri ubuzima bwanze bukabagora bo bukaborohera komeza yego murakoze nanjye ntago nemeranya n'abantu bakobwa kuko usanga akenshi kuba wagira ako kazi ubu hagaze mu muhungu gasokaga kubonamo bishobora guterwa n'ahantu uba aho wakuriye imico bakuremyemo ndetse n'uburyo wowe ubwawe ufite ikizere n'uburyo utekereza yego biterwa naho wavuye biterwa naho wavuye uburyo wagiye mu buzima bwawe background y'ababyeyi cyangwa se location wakuriyemo no kuvuga ngo ntago umukobwa wabo muri Kigali wowe wibera mu majyepfo ngo uve Kigali uve mu majyepfo warutuye uje Kigali ugira amahirwe amwe yo kubona akazi nkawe wowe uzagira utangire wishakishe uhimbi ushaka inshuti nshyashya ni hahandi wa mukobwa niwe yatangiye kuri 1630 niba akora akazi k'amasuka ahantu azahura n'abantu akore communication runaka bamuzamurage nabo ni azahembwa 120 bitume abona umwanya nyine wo gukorera amafaranga mbere yawe akaga murumva uhageze ubwo niyo mpamvu ni ujya kureba kuri konte uzasanga umukobwa amajije kugira amafaranga yizigamye nta wamenya bitewe n'abakugamwe n'abo ikintu uvuze nta wamenya kivuge barahari ari abakobwa nyine usanga akorera amafaranga ugasanga nyine akorera n'ibyangwe nyine ni mama cyangwa ubwo ugasanga nyine amafaranga yakoreye ntawe yafite ariko basi afite physical appearance ikonta kuba yazabona urwo rugo ruzima azaba yicayemo ugasanga afite nyine iyo mibereho myiza kurenza wa muhungu biganye ndabona hari ya muhungu utangiye gukurakarira dore ngo uwo hirya yawe natwegere naze mugihe hano hari umukobwa nawe avuze ngo buriya ngo urabashotoye musore twibwire murakoze amazina yanjye nitwa wababyeyi Krema niga senior 5 mese imibare ubukungu n'ubumenyi bw'isi wewe wiga n'imibare niga n'imibare iyo mibare rero niyo tugiye no kwerekezaho ngatubwira mugenzi wawe yaratangiye wumvise abakobwa bazamutse kandi kwijwi kugeza uyu munsi abakobwa babarushe bageze hejuru ngaho komeza nge naga ariko ngemera abakobwa baracyari hasi mu by'ukuri twebwe ariko bemera ko basevinga kubarusha oya ntabwo baturushe ngiye kukubwira uburyo batarushe ubitubwira muri ya mibare wiga twebwe abahungu ubundi guhera nko mu wa gatatu sogondere tuba twaratangiye gushaka uburyo ki tuzabaho ejo hazaza tuba twaratangiye kurura utwo dukoko utwo duhene yewe n'umuntu utuye i Kigali utari mu cyaro wakora ibyo ngibyo abafite ukuntu yatangiye kwizigamira bitewe n'uko abavuga ati ndarangiza
mite ntangira ubuzima bwanje ntashaka umugore ntagira gute ariko abakobwa impamvu ngiye nemeranya nabo ushatse kuvuga ko abakobwa bo batagira ihe natagira uruko batagira iyo nkoko nabyo yagira bitewe n'imibare bafite umukobwa arangiza kwiga ere ngwino igira hano hino umukobwa wamubonye ko yaje yamaze kugera mu namubonye umukobwa ubundi yari ku ishuri umukobwa yiga mu wa kane ntabwo mbabeshyira ngo ngiye kuvuga umuntu mu mitima yabo mbatekerereze ibintu uvuga nkuri mu mitima yabo umukobwa yiga mu wa kane abatangiye kuvuga ati ngiyewe kanaka nzabyara abana batatu cyangwa se nzashaka umugabo umeze gutya umukobwa warangije kwiga ntabwo wamubaza ati konti yawe iri iki abakeneye pano nziza inkweto nziza telefone nziza ndikumva inyuma umuntu niba mbabeshye umukobwa ahite agira ikintu abivugaho niba telefone nziza batayishaka inkweto n'imyenda byiza kugira ngo agaragare babahungu bamubone konti yabo ngiye mu myaka itangije kwiga abahungu nitwe dukora cyane nitwe duhiga kugira ngo tuyakurebye ngaho umukobwa ngira ijambo twari guhaye niba hari na mugenzi wawe wundi nawe ase nugaruka hino tujye kujya tujyanjya twivanga mfata nabi inyuma niba hari n'undi nawe ufite intervention nawe yigire hino aha abakobwa barahagurutse bati ntago tubyumva mukobwa urakoze nanjye nitwa umukundo Charlotte wakomeje kwitsetsekera wumvise ibyo umuhungu avuga ndumva ufite byinshi byo kutubwira nyine nkuko hari bavuze ngo abahungu biga baba bashaka amabati birengaje ko hari n'abamama baba bafite inshingano ebyiri afite nk'umugabo ariko ntakina mumariye ariwo kunywa inzoga ariwo gutamukubita atazi imineri y'abantu ahituruka kandi byitwa ko afite umugabo nawe waratangiye kubireba icyo gihe rero uwo mumama niwe ufata inshingano z'umugabo agafata n'iz'umugore rero nta kuntu bavuga ngo baba biga bashaka amabati bashaka iki n'abakobwa baba bashaka amabati musore ntabwo byumvikanaho nawe igera hano ntabwo byumvikanaho nawe njyewe nawe aravuze ngo nk'uko washaka ibati nk'uko wowe utekereza ngo uzubaka inzu nawe yabitekereza wumva aho abakobwa bageze arimo kuvuga ngo uwo mumama ntabwo akiri umukobwa arimo aravuga ko n'umukobwa atanze urugero rw'iki gihe avuga ati n'umukobwa nawe yakwiga ariko ntebe y'ishuri atekereza kuzubaka inzu nubwo avanga arasevinga nyine tunaga ari cyane kuko njye niba nsevinze we sevinga ashaka kugura iyo pantaro iyo pantaro rimwe na rimwe hari igihe izasaza akayijugunya azi njye niba nsevinze nshaka kugura iryo bati urabizi ukuntu muri kino gihe inzu ifite agaciro nabo bavuze ko n'abakobwa basigaye bubaka dore ngusi nguyu hasigaye bubaka shane rimwe ntabwo n'umukobwa ufite inzu se shane ni rimwe na rimwe urareba hariya nk'uko abivuze barabeshya cyane abahungu b'iki gihe ntabwo batekereza kubaka ahubwo urimo urasanga umuhungu bangana gutya urabwira ibintu byo kubaka ngo reka nzaba nubaka ntabwo ibyo bigezweho ngo nzaba nubaka ngeze imyaka 40 na papa afite kubaka ahubwo abakobwa ugasanga barimo barubaka nibo barimo gutera imbere mu bikorwa remezo n'abahungu mu gihe bavuga ati abahungu twarabuze abakobwa n'abahungu twarabuze ngo abakobwa bazajya bubaka batwishakire nuko batekereza niko batekereza ngo barabuze babaye amadorari reba inyuma yawe mubwira igira imbere musore uti woya murakoze njye nitwa Mpoza Gedeon niga muri centre ntedo Nyanza niga Revafo auto transmission wamwumvise uyu mukobwa namwumvise hari ikintu kimwe atarimo gusobanukirwa ushobora kubona turangizanyije amashuri icyarimwe tugahura utabona nongeye kwambara ipantaro nziza utabona nta kindi kintu cyiza nongeye kwambara ugakeka yuko weho wemeye guhembwa 30,000 ngiye nkabyanga ari uko ndi umusonga rero oya ahubwo abahungu nk'uko tubizi buri abahungu bo mu cyaro baba bifitiye utwo dutungo noneho wasoza amashuri ukabonye umwanya wo kutwitaho kugira ngo tubashe kuzamuka vuba vuba mu buryo bwihuse ukaba utadukoramo ngo ube waguriye ipantaro noneho uretse abahungu b'i Kigali nabo wenda ndaguha urugero rworoheje twese hano twambaye inkweto tujya dusangayo bari abantu bahamagarira abantu nko kugura inkweto nta mukobwa n'umwe turabonayo muri bari abazungu zayenda bacuruza tubonayo abahungu gusa bisobanuye iki bisobanuye ko abahungu turimo gushaka amafaranga ahubwo reka kunyomoza ihangane arabeshye abakobwa barabikora urugero ngiye mama wanjye nibyo akora kandi ni umugore hari undi mukobwa duturanye nawe nibyo akora arabeshya cyane barabikora cyane nibyo ngibyo bivuze ngo byo korora ngo mu cyaro urasanga abakobwa umubare wabo
munini ni uri gusanga bafite amatungo borora ajye bamaze kwiga kuko abange bamaze kwiga babumva bakuze ngo ntibabi wawe bakaje kuba mutuzwa bita ngo ni geto eh bava no mu cyaro bakaje mu biki babumva badashaka babumva badashaka kubi wabo eh ku ruhande rwo kubi wabo mhm abasore ntarasubiza abakobwa ariko abakobwa ndabona twabatse ijambo nakoze nitwa Mutoni Gaela abaniga muri Sainte Trinité de Nyanza abaniga Karinari kuri basaza bacu mu kintu cyereke no ku murimo nyine ubu ngubo muri zimpaka turimo kujya eh abahungu ubu ngubo basigaye bavuga ati abakobwa reka tubemeze twese koko nta umuntu utemera cyangwa nyine natwe ubwacu tuba tuyikeneye ariko wa muhungu azavuga ati reka njye kugura urukweto rwa 30 nemeze umukobwa kugira atambuke na rukandagira mbese ngenda ngo uriyo barirene ya 3 nsevinga yandi nambare masaye kandi azambona yuko mbere ukubiteho kasha barara wigendera nigendera ariko we natagura ipantaro ya 20 ntarabo numukandara ni saha niki na marinette byose kandi bifite griffe ariko mugenge are nari nibisuko bya macyo ariko yego noneho abahungu nkatwe twiga hoteleri akenshi bo bumva yuko abakobwa turi hasi kuko umuhungu azagera muri hoteli abone bamuhaye kubaga abone bamuhaye ibindi byinshi byo gukora imigati ariko njye nshobora kuhagera bakabona ubumenyi mfite cyangwa se iyo physical appearance bakanjyana kuri service kandi iyo service nubwo bubazi bwe ntago bizahembwa kimwe rero abahungu bo babumva yuko abakobwa tugiciriritse ariko natwe tuva ku ntebe y'ishuri dushaka gukora byose hano ravuze ngo muraciriritse muraciriritse cyane muraciriritse musore burase yigira imbere gato muhakanye uti ego murakoze uvugiye inyuma ngo ariko ngo baraciriritse yes baraciriritse amazina ni Gashema Hamimo uvugiye inyuma ngo baraciriritse yes baraciriritse kubera impamvu za yatangiye kureba na baraciriritse kubera ko iyo turebye none aha image cyangwa se ishusho none aha ngaho turebye mu mashuri y'imyuga urasanga mbere na mbere first and foremost icya mbere cy'ibanza urasanga urubyiruko rw'abahungu aribo ba mbere bafite imbaraga yo guteza imbere igihugu nitwe turi gusohoretse gato Frexa ndaguha support for example nje niga muri masonry construction niga mu ishami ry'ubwubatsi urebye urugero rwiza muri class 339 akabakobwa barimo n'umunane so urumva ko abahungu bari bafite prose yes bashe mu bwubatsi ariko urumva yuko abahungu ari bo ba mbere bari gutera intambwe ya mbere y'umubare munini so bishatse kuvuga ati nitwe dufite ubushake ndetse n'imbaraga zo gukorera ibyo bintu byose byo gushaka ibyo bintu byose urugero rwiza nje ku myaka yanjye reka kwegere murakoze turebe hariya amazina yanjye nitwa Ihirwe Rosine nkaba niga Revosiri Karinari harya witwa nitwa Gashema Hamimo Hamimo uramwumvise ndamwumvise kuki yaravuze ngo combination yiga masonari ngo higama abakobwa bake bakiga ari benshi ngo bigaragara ko aribo bafite ishaka bigaragara ko aribo bafite ubushake nyine bwo kuba bakora uwo murimo natwe nta shaka ko ari combination yabo ariko natwe hari izo twiga nk'ubu nka Karinari nta bahungu tugira harimo abahungu bake cyane harimo bakeya na bake cyane rero ko bigenda twese twihuza hano nyuma hari uvugiyeyo ngo nta muhungu wakize Karinari tangira unyumva gusa natwe niyo nambwe tuba twayiteye ukajya no kwiga iyo masonari kuko reka soze kuko natwe tuba twishyizemo izo mbaraga ukumva ko nyine wabishobora nawe ukaba wajya kwiga iyo combination aha kuba dukurikiye turacyari mu kiganiro ijwi ry'urubyiruko turi mu karere ka Ruhango aho twahuje amashuri abiri ni muri Sainte Trinité de Ruhango na Sainte Trinité Nyanza aho biga ibintu bitandukanye turimo turareba ku ngingo ivuga ngo nyuma yuko abanyeshuri bavuye ku ntebe y'ishuri iyo bageze hanze ubuzima uko bigaragara usanga abakobwa babasha kuzamuka ku mibereho basanze hanze kurusha abahungu abahungu ntibabyemera abakobwa barabyemeza reka dukomeze ikiganiro cyacu impamvu uracyafite ijambo murakoze kongera kudusubiza ariko urumva uko umukobwa avuze ati namwe kukubaka nibyo mwa mushaka mushoba ariko hari n'abakobwa batatu bateye intambwe bazamo namwe ngo iyo mugiye muri kwizine mu byo guteka babura n'umuhungu cyangwa se arimo nk'umuhungu umwe yesu birumvikana murakoze ngende shaka kubabaza ikibazo kimwe none aha ngaha mbwira intumbero eshatu byibuza cyangwa se papasi ufite nyuma y'uko uzasoza kwiga wari uzi ko ntazo ari bubone
Oya nta kibazo reka tumujye. Reka tubwire. Njye ngo papa simfite nindangiza kwiga. Mbere na mbere. Uragenda kwegera ababyeyi kuko hari byinshi baba baragukoresha. Gusa ntago begera ngo wivugiye ababyeyi abahungu bati apu. Ubwo ababyeyi kuri bo ntago bibare. Ntago begera ngo wicare. Ushaka nyine ikintu ukora ukavuga se ndicara mu rugo ababyeyi bantangiye amafaranga nyine ugatekereza uburyo wizemo ababyeyi bibagendekeye nyine ukavuga reka njye gushaka ko kazi ugashaka ko kazi ugashaka n'uburyo nawe wakibeshaho ukavuga nabagoye niga reka nshake n'uburyo nakibeshaho ntago bazana nabo mbashumbusha iyo ni muri za ntege eshatu yavugaga bagasaga tuntu tubiri tumurase wihuta ubwo rero ni ndamutse nyine nindangiza kwiga yego yakunganiye reka ye kuvuga wenyine igira hino murakoze nyine mwunganiye kuri papa si tuba dufite hari ukuntu nyine abahungu batwifatira bakavuga ati umukobwa ngomba kumushukisha iki n'iki hanyuma nanjye nkavuga ni mu gihe nsohotse mu ishuri kugira ngo ako gasuzuguro kabo nkirinde biransaba nyine gukora cyane kugira ngo mbere icyo nkeneye cyose nshobora kukigura bitanyuze mu mafaranga yabo bigatuma nyine nkora cyane kugira ngo batansuzugura murakoze ikindi ikindi nyine kuba abahungu bumva ko duciriritse nicyo gituma byanakubabaje byambabaje nicyo gituma badatera imbere cyane ko niwe umukobwa arangije akaba yahera ku tuntu duke akora umuhungu akumva ko duciriritse atabikora nicyo gituma babura akazi akicara ngo narangije kaminuza ntabwo najya kudoda inkweto akumva ko nyine akajya kugasima ya akaduhe utaravuga hijyawe reba uwo musore uri hirya rwose umusore uri hirya yawe ndabona aje ufite ubwoba ko ari bwo oya ntabwo mfite ubwoba gira hino musore gira hino mwemerewe kuvuga nta kibazo mwemerewe kuvuga okay amazina yanjye bahita Mutuyeze Jean Kevin niga MCE senior formes ubwo ku bitekerezo bagiye batanga abakobwa ngira ngo nemeranya nabo banza uhere ku kintu kibabaje uyu mukobwa aho numva yamuvugira ngo baraciriritse no mukobwa nawe wemeza ko baciriritse baraciriritse abakobwa impamvu baciriritse yavuze ko abahungu duhera ngo kutuno ngo ku bintu birenze ngo tudahera ku biciriritse kandi bagenzi banjye bavuze ko ku bahungu duhera hasi tworora kandi nziko mu buzima nyine busanzwe duhera kuri izo nkwavu inkoko utuntu turaho bikakugeza ku nka uri umuhongo ariko ubu ngubu umusaza yararebye aravuga ngo bitewe n'ukuntu abakobwa bari barasigaje inyumwa n'amateka reka nshyireho tinyuka urashoboye mukobwa abakobwa niho batangiriye gusa nk'aho bubuka ariko ubu ngubu muri bo ikigaragara ko nta kazi bafite ko kubona ubu ngubu nyine ngo bate biyadabuta ngo babone akazi murakoze nyine kuri icyo mugenzi wanjye yaravuze ndabihakana bakomeje nyine kuvuga ibintu bijyanye no korora ariko natwe bagiye yuko dushobora kwiharika hanyuma nyine nk'abantu batuye mu majyepfo se cyangwa nko mu byaro hari imirimo hari uko kwiharika ku bakobwa ugasanga nk'umukobwa afite nk'umurima wiwe ugasanga wenda nk'imyaka ivuyemo akamenya ati n'ibyanjye ndabisevinga uku nguku hanyuma bigatuma natwe tugenda tubona amafaranga bigatuma abahungu batadusuzugura tukavuga ati tugomba kwigurira buri kimwe cyose dukeneye binyuze muri uko kwiharika kandi nta hantu byanditse mu mategeko ko abahungu ari bo borora bonyine natwe abakobwa turoro kandi bigakunda none se ubwo muciriritse gute ntabwo duciriritse reka gusubiza uriya warubajije nyimusubiza aho ngaho aravuze ngo twe kumwihariko ngo mu rugo baduha iyo mirima bakiharika nyine bagahinga bakagira iyo musaruro bakaba bagishobora kuba nyine bawujyana ku isoko bagacuruza mu myaka y'umuhungu imyaka 18 bihagije akirangiza secondaire akagenda akajya mu rugo umusaza akamubwiye ati kugira ngo uzabe umugabo ube umugabo nyine nawe utunge urugo nk'uko nanjye ntunze urugo ugomba kugenda ukicara ukavuga ati mu byo nize ngomba kugenda nka bya aplika ukatangira ukabikora ariko umukobwa azagenda abanze yicare mu rugo umwaka avuge ngo mu rugo bazabona kundekura njye kwiga iyo kaminuza nimeze ngiye murakoze nta kibazo banyomoza yego hano hari umukobwa gira hino garuka nawe ube hafi twatangiye kwivanga no hirya abasore baje kuvuga biremewe sigeze izo reaction ni sawa turareba hari igira inyuma gato okay murakoze yakomeje kuvuga ngo abahungu nibo borora nibo biteza imbere bakaganira n'abasaza ngo bakaganira n'abasaza ariko umuhungu ava ku ntebe y'ishuri akiva agihaguruka ku ntebe y'ishuri aba yumva ko
agishaka ya micyo agishaka kuba umusonga rere agishaka kutagira icyakora nyamara umukobwa we azatekereza mu mutwe avuge ngo chaka ndareba kantu niyo kama ibihumbi bitanu ku kwezi nshobora kubona soza navuga ngo deka ngende ndangure wenda voka nk'abantu bo mu byaro curuze voka cyangwa se ngende nkore mbumukirina nko kwa muganga cyangwa n'umusekirite cyangwa se mbe n'umusekirite nimwembwe ibihumbi 30 mu mezi 5 bizaba ari 150 ibyo bihumbi 150 hari umuhungu uzaba ukicaye mu rugo akivuga ngo ndacyakeneye ko mu rugo bancakira ibyo nkora bashaka bancakira ibijyanye n'ibyo nize yego komeza ikindi ariko umukobwa ikindi bashaka kure bafite mbega nabye bashakira aha abahungu bashakira aha ikindi reka ngomeze gatoya ikindi no muri twadufuranga duke wenda bagerageje kubona nubwo bataba babigizemo umuhate cyane mu gihe akiva ku ishuri aravuga ngo nshaka kwemeza umukobwa hari ikintu cyo kwemeza n'icyo tujye kugira ngo hari ibintu bisigaye bari kubemeza kugira ngo bigende bite hari ibintu bisigaye bigezweho suka kubasuzugura hari ibintu bisigaye bigezweho ngo ama birthday ngo isabukuru z'amavuko ugasanga ashatse kugufetera nk'umukunzi reka bunganire yego reba hano murakoze ikindi nakongeraho abahungu nago bari kumva ikintu cyitwa gender nago bari kumva gender nyine hagati y'abahungu n'abakobwa nko mu rugo iwacu nyine usanga abahungu hari imirimo ngo batakora ngo nago ngo bakoze ibyombo nago bateka ngo kuko bafite ba sister wabo ikintu bita gender nago bari kucyumva ari kumva ko abahungu bo bameze nk'abakera aba bahungu dufite hano bari kumva ko imirimo yose ari iyawe bayikubira ariko twebwe abakobwa imirimo yose twayikora abahungu hano hari umuhungu utaravuga ngwino musore murakoze amazina yanjye nitwa Ntagwabira Sylvain ongera ijwi ho gatoya murakoze amazina yanjye nitwa Ntagwabira Sylvain nkaba niga mu mwaka wa kane imibare n'icungamutungo n'ubumenyi bwiza bita mega impamvu mvuga ko nyine abahungu usanga iyo dusoje ishuri tubona akazi imbere usanga abahungu iyo turi mu rugo mu gihe cya superiyeri usanga duhabwa liberiti ishobotse kugira ngo urebe ko nyine uko uturimo twose wabona wakora kugira ngo wisevingire ariko wa mukobwa iwabo bazanga ko asohoka kugira ngo atazahura n'ibyo bishuko musore hari ikindi kibazo kijemo yego turebe ngewe ikintu ndibuze kugaruka bari gukomeza batwita ikigwa ibigwari ariko mu by'ukuri ariko ingingo abakobwa bari gutanga urumva ko zumvikana oya ntabwo mbyemera ngewe icyo ndi kuvugaho bari kutwita ibigwari kandi uburiye umubyizi mukwe nta kwa batashye babita ibigwari n'abasesaguzi kandi mu by'ukuri uburiye umubyizi mukwe nta kwa batagize rero iyo umurangije kwiga nk'urugero uri kwishyura ibihumbi uri gukonsumwa ibihumbi 200 ku gihembwe ukavuga ati uyu niwo mugabane wawe tuguhaye nk'umunyeshuri w'umuhungu genda ukoreshe neza uyu munani wawe warangiza kwiga bamwe bakagira amahirwe yo kujya kaminuza cyangwa sandi ntibayabone ugasanga ndamurangije mu wa gatandatu segonderi ntabwo umenya amahirwe mwese yo gukomeza ni hahandi wa muhungu agiye mu buzima busanzwe atarabyiteguye ugasanga aratangiye ari gushakisha ubuzima hasi no hejuru ari guhiga hirya no hino byanga yarangiza akazayabona akazenda bamuhimba 30 cyangwa 40 nawe ubwo akabona ntago ayo mafaranga nayafata agasanga ari kuba wenda iwabo barigomwe baragurishije amatungo ugasanga niwe ufite kubagombora cyangwa se kuba yabafasha kuri iyo ngingo rero reka tugaruke nanone ku kintu kijyanye n'aka kantu abakobwa barimo bashinja ko kugira mushobora kwinjiza kimwe ariko ntimutakaze kimwe nk'urugero uyu mukobwa aravuze ati hari nk'igihe haba mukereye iminsi iri aho ngaho mujya ku micyo ubwa kabiri ngo mushaka amagrife ubwa gatatu ngo murajya no gufeta n'amafete mukajya guhafetera abakobwa
abakobwa abakobwa bo ntago bafatiwe umwanya ngo bajye kugura magato bagurizo mpano ibyo ingizo za icyo nicyo mvuga ati baracyaciriritse baracitse kuko nitwe tubibakorera nitwe ubundi ugusa harumuntu muri munyungu se hari umuntu wavuze nyine hari umushiki wanje wavuze ngo bakenshi ngo bigira ababyeyi nyine ngo babagirire ariko ari no umunyonyo zavuze ati if you want to be strong man try to fight alone bishatse kuvuga ni ushaka umuntu ukomeye kirageze kurwana wenyine nka kuko twewe twirwana ku giti cyacu noneho musa ahantu avuga ngo bya physical appearance nyine ngo bwiza ngo ibikini biki gusa icyo nshatse kukubwira cyo umukobwa mwiza utagira ubwenge asanga gitari itagira imirye nta kintu abari useless nge katwumve mushiki wacu ego murakoze yare kuvuga ngo umukobwa utagira ubwenge wenda ngarutse kuri ino ngingo wasanga abahungu ari bo batagira ubwenge kuko hari ikintu ahangaha mbivugaho nyine nk'uko nguko buze ngo nta bwenge tugira ahubwo bo nibo batabugira kubera amafaranga bakoreye nk'aho bakayasevinda usanga bari kuyakoreramo ibintu twebwe kugira ngo tubashime murakoze kubiyemeraho kindi gikurikiye aho tubona ko abahungu nabo ubwenge bwabo buri hasi gato ese kuki ngize iyo anniversaire ukaza mu rugo kandi nagutumiye ukaza utanze ibyo 5000 kandi cyakayohereza kuri momo kandi ababyeyi bampaye birenze ibyo 5000 ukanzanira iyo myenda ihenze ukanzanira iyo parufe ihenze uri gusesa aho kugira usevinge kandi ngiye ibyo urazana ndasevinga yandi yanjye nagakwiye kubigura aya babyeyi nayo muhungu ubundi tubatwa ngwino kugira hinagira ntabwo uruka kuvuga ariko igira hinagira twari turi kuvuga ati iyo dusotse mu ishuri nibande batera imbere kurusha abandi ni abakobwa batera imbere kuko igihe cyabo bagikoresheje neza bari ku ishuri abahungu bagikoresha nabi basesagura niyo mpamvu rero abakobwa aribo bahita batera imbere kurusha abahungu hari ikindi mvuga kuri iyo ngingo mwunganiye hanyuma murakoze nyine nk'uko babitubwiye abahungu ntabwo bagira gusevinga muri bo ubusanga nyine bakora kugira ngo wenda nk'abakobwa babarebe ahangaha hari nk'ikintu mbivuga uko akwanga nyine agasuzugura kumva yuko ari abantu barenze ashobora nko kurangiza kwiga akavuga ati ntabwo bishoboka yuko mba mu rugo ntabwo bishoboka baba banasuzuguye ugasanga wenda agiye nko kuba muri geto ugasanga nk'amafaranga yagasevinze agiye kuyishyura inzu nko mu gihe umukobwa avuga ati ngomba wenda kwicara nko mu rugo utwo tuntu ngomba gukora nyine nkadukora nkinjiza amafaranga mu gihe amafaranga y'umukobwa yasevinze umuhungu ari kurwana no kujya kwiyitaho ku buzima bwiwe aniyishyura irinzu ugasanga nyine nk'amafaranga y'abahungu agendeye aho ngaho muri uko kwambara neza muri uko kwemeza nk'abakobwa muri uko kujya gukodesha amazu mu gihe abakobwa bicaye iwabo bari gukorera basevinga nta kintu kiri kubarusha bavuga ngo barishyura inzu aho ugasanga nyine nk'abahungu nibo bashaka nko kwishyura inzu bashaka nko kuba mu mageto kugira ngo bameze n'abakobwa reka ntabwo wemezanya nawe garuka nturanavuga hanyuma twinjira ku ngingo yacu isoza mbo murakoze nitwa Bahati Elisa niga Sainte Trinite Nyanza TVT niga Rev Fort Electricity mbo impamvu ngewe fagitifite zigaragara ko bashiki bacu cyangwa se abakobwa mukiri hasi jya kuri kamera impamvu mvuga ko mukiri hasi icyambere cyo mwabivuze neza mwavuze ko wenda ngo mu gihe uzafata ngo uri gucuruza utunyanya ku muhanda igihe uzafata uri gucuruza iyo mineke ya ikintu cya mbere cyo utekereza ni uko mu gihe uzaba uri muri ibyo ngibyo muri ayo mafaranga 5000 ubonye ku munsi ariko njye akazi kamwe nzabona mu mafaranga nzaza nkurenze kandi nanagukubira kabiri kuri ibyo ngibyo uzaba wakoze ibyo bintu avuze ngo imwanya ngo dufata ngo ducuruze utwo tunyanya cyangwa imineke ngo azaza dukubye nicyo gituma badatera imbere muri icyo gihe wowe uba urimo winjiza usevinga ariko we azaba yicaye ategereje yuko ngo akazi kazaza ngo kabone akazi karizana uhera kuri bike n'ibindi bikaza kabikagwesha keza ngo musore komeza gira hino hanyuma arashaka kubaza umushyitsi wanjye uyu nguyu ubu aka kanya wakubaza ufite izihe purani ufite izihe purani bereta nsubize ufite iyihe purani kuki abahungu babona nta purani mugira ngo musubize ngo reka musubize njye purani ya mbere mfite ni ukurangiza kwiga mfite byibura inkoko nka 300 ya niyo purani ya mbere iya kabiri purani mfite ni ukwiga nkarangiza amashuri yanjye yose nkazaba umuntu ukomeye wumvise purani afite afite purani yo kuba azasoza amashuri akorora inkoko 300 ariko ubu ngubu hari umuhungu urimo kuvuga ngo nubwo ndimo kwiga
ngomba kwiga nkarangiza ako hari mishinganga irimo kudindira hari mishinganga irimo kwangirika we ntafite plan yo kuvuga ngo azagenda ngo yorore inkoko 300 ahubwo afite plan yo kuvuga ngo nzagenda maintaining ibyanjye koko hari barimo nko kubirira ubuntu cyangwa iki bisobanuye iki hano nyuma yange hari umukobwa agira vuba tumuhijanga bisobanuye iki bisobanuye yuko hano nubwo turimo kwiga ariko hari abantu bafite imishinga irimo kurangira ya kamusubize aho ngaho nanjye nakubwiye ko mfite plan ubu ngo mfite inkoko 20 mfite plan yo kureza mfite 300 ya mba mfite umushinga nkurikirana ndi kwishura igira hino tugusubiza ijambo Gira imbere gato. Murakoze. Nkuko umugenzi wanjye yabivuze ngo wenda hari akazi kwajya gusaba wenda example ngo gukubura mu muhanda. Kavuga ati nge ntago nagakora wenda hari nyuma hari umukobwa ariko nabe yihanganye gato yego. Hari umuntu amwemereye nkako mu biro. Akavuga ngo azaza ankobe se azaza nkobe azajya kumarira nk'imyaka 3 maze nkora nge nari nicaye. Nari nza ndi gukora nyine nawe uze kugira ngo uzashite nyine ndi gutera ufite. Muri ya ndozi zabo maze kubona hari byinshi cyane mwega abakobwa mukenera. Uzakenera karabero, kenere karuje. Ujye mu bintu byinshi. Ufite icyo ushaka cyawe bya wirengagiza. Reka rero tugaruke noneho dufata igisa n'umwanzuro nyuma yuko leta y'u Rwanda ibona yuko hazaba ibibazo mu kubuzima urubyiruko rubikarugora yagiye shyiraho ingamba zitandukanye na gahunda zitandukanye zibasha gufasha urubyiruko ariko rwose rukaza rukazihuriraho mu guha amahirwe angana abahungu n'abakobwa izi gahunda zagiye zijyaho urubyiruko ruzitabira gute ese abahungu sibo bazijyamo bonye n'abakobwa bakazitinya mu kwiteza imbere bigeze he hari gahunda zimwe na zimwe baba bazi leta yashyizeho zizamura urwo rubyiruko rwose babasha gutekereza bazajyamo mu minsi iri imbere ya gahunda ya mbere bashyizeho itorero twese nyine iyo turangije kwiga habaye ikintu cyitwa itorero aho urubyiruko duhurira hamwe tugakora igikorwa cyatuma tujya mu buzima busanzwe tutangira twiteza imbere ikindi cya kabiri leta yashyizeho inkunga ku rubyiruko zidufasha mu gutangira nyine business ya kugira ngo nyine tubone uko twatangira business dukora nyine ibikorwa bitandukanye twihangira imirimo kandi byari by'abahungu gusa ya ariko nyine babe agenda twese turashoboye cyane itinyuka urashoboye aha turacyareba urubyiruko ni gute rutera ijisho kuri gahunda leta y'u Rwanda yashyizeho kugira ngo nabo babashe kuva mu mashuri bimenye ikindi leta yashyizeho ko hatari akazi k'abakobwa gusa cyangwa se k'abahungu gusa kuvana amaboko mu mifuka niwumve ko abakobwa ari bo bateka gusa n'umuhungu ashobora kubikora yego turacyavuga kuri izi gahunda leta y'u Rwanda yashyizeho kugira ngo urubyiruko rusoje amashuri cyangwa se rufite ubushobozi rubashe nabo kujya gukora ku ifaranga yego murakoze ahangaha navuga wenda nka gahunda leta yashyizeho hari nko kuri wenda nk'umwana asoza nko kwiga afite nk'impano zigiye zitandukanye hari ukudoda utuntu nyine ibintu bigiye bitandukanye bakora hanyuma muri gahunda izi za leta harimo nko kuba babatera inkunga ugasanga wenda nk'impano y'uwo mwana igiye yaguka wenda ntagisinziriye bitewe n'uko yabuze ubushobozi ahubwo leta ikaba yamufasha nyine impano ye ikagenda yaguka murakoze urakoze cyane iki ni ikindi rero kigaragara nk'uko abahungu nabo reka tubaze umuhungu umwe hanyuma duhite tureba igira hino iyi gahunda leta yashyizeho hari gahunda zitandukanye rwa tumenye ku rubyiruko muzizi aya mahirwe leta yagishyiraho aho urubyiruko imirimo binyuza mu mitekerereze n'ubushobozi yego murakoze leta hari gahunda zitandukanye yagiye ishyiraho bigamije cyase ku mpamvu yo kugira ngo urubyiruko nkatwe dusoje ishuri nkawe niye gahunda uzi wumva wakwiyadabutaho yes gahunda nzi nanjye butuvugana naba ubu nge namaze gufata tin number muri Rwanda Revenue gufungura company yes muri nose nge mfite aka business gato ariko nago karaguka ku umusoro yes no kwa rwemeza mirimo imirimo nyine ukiri mutoya ariko ufite isura ko uzaguka so rero hari umusoro ku nyungu bagabanya ku muntu usoje ishuri agera ngo abashe kwiteza imbere mu myaka 3 bakagukuraho then ukazawishyura ariko umwaka wa kane umukerekezo uri imbere aho ngaho yes ndumva nanjye nabo muri babandi biteje imbere yego arakoze cyane reka tumere nk'abasoza muri ubu buryo rero tugira tuti nubwo urubyiruko rutekereza ibi byose rufite imitekerereze myiza twumvise guhangana kw'abahungu n'abakobwa ni igitekerezo cyiza hari igihe usanga zimwe mu ntego batazigezeho bitewe n'ibibazo bahura nabyo birimo uburangare birimo ubushukanyi birimo ibyo by'abyabwenge n'ibindi nibyo tugiye kuganiraho
ubushukanyi hagati y'urubyiruko biciye mu nkundo za hato na hato biciye mu byizere bidafite icyerekezo nabyo ni ikibazo bishobora kuba bituma abahungu basuzugura abakobwa bavuga ko baciriritse ese byo barabivuga hiki twibwire murakoze nange banyita Jesus Nobo nkabaniga MCE Math Economics and Computer nkabaniga Ecole Secondaire Trinité muri Ruhango tugeze kuri ingingo ivuga hagaragara ko dufite ibyerekezo byiza n'intego nziza ariko hari giye bitagerwaho bitewe n'uburangare n'ubushukanyi n'ikigero cy'imyaka turimo ugasanga hari abatageze kuri ya topic cyangwa se kuri ya ntego urabivuga hiki cyo myavuga wangiye nuko umuntu ba mu buzima apanga byinshi byo kuzakora ako agiye ugira obstacles nyinshi cyane akenshi nkatwaho ngo obstacles nyinshi ngo kubasira cyane nzibega bwenge ndetse babye matabi inzoga n'iki akenshi usanga mu rubyiruko hanini abantu bajya mu bibuga bwenge byinshi cyane n'abantu bahungu cyane rero ugasanga ku gabo kunye ubishuko mbese nabo bese ngo basaba abahungu bya danje ariko nyine kuri wowe ari abahungu n'abakobwa bahura n'ibishuko nabahe ibishuko byinshi cyane akenshi n'abahungu gute mvura abahungu ukumva mvura abahungu dwana ibishuko byinshi cyane ukumva ari umuhungu wimyoje ariko mu gihe cyawe oya nabwa mpamvunye mpamvunye twe dufite impamvu nyinshi cyane yetu akenshi biyoga bwenye byo akenshi biyoga bwenye bifata addicted akaba addicted cyane ku muntu mu bwongo kandi usanga nibyo bikwisonga cyane ariko abakobwa bo usanga bo ibyo umuhungu agwa ngo gift ngo ngoma pari ku mutwa ama anniversary bya byo wabyinda bise buri izi byoroshye cyane ariko umuhungu umwama widi abanga kukayine ndiki kujya mu muvano mu byo ngibya mugura cyane cyane yo gasanga mufite ibishuko byinshi byinshi byo bifata cyane cyane mu mutwe rya danje kusha umukobwa abakobwa ngo abahungu nibo bafite ibishuko byinshi kubarusha igira hino Impamvu usanga abahungu bari kujya mu biyobyabwenge abahungu bumva ko iyo bagisoza amashuri bumva ko ari abantu barenze bakeneye kwiyobora nta ubayobora rero bakajya kuba kure y'ababyeyi no iyo ari kure y'umubyeyi abura umucyaha umubaza wakoze iki akabura nyine umugira inama bigatuma nyine yikora ibyo ashaka kuko nta muntu w'umugira inama n'uwo mukobwa yamubwira ati waje ukansura ntago umukobwa ubwo yajya gusura umuhungu abana n'umubyeyi ngo agire ikina mukoraho ariko kuko abamusanze muri ghetto nyine nta muntu atari butake ngo hagire uwumva niyo mpamvu usanga nyine amufatiranye ugasanga amukoreye ibya flambi kubera ko yabuze umujyanama yabuze ubareberera nyine bigatuma ariyo mpamvu abakobwa bari gutwara inda cyane n'abahungu bari kwiyahuza ibiyobyabwenge kuko babuze abajyanama hari umukobwa ufite icyo yongeraho Igira imbere hano yego Ivete murakoze ahanini abahungu ubusanga avuga ngo reka ngende muri icyo nchaka nditegeka ndagenda numve mpaze ibyifuzo byanjye muri makeye namara guhaza ibyifuzo bye azagenda akenere nibirenzeho avuge ngo nyeneye kuba ndi kumwe n'umukobwa nyeneye kuba ndi kumwe n'umuntu twishimanye ariko icyo gihe umukobwa bimugiraho ingaruka ikindi umukobwa abavuga ngo ahanini yageze muri adolescence ubusanga avuga ngo nshaka kwambara nimba ari ijipo igera aha ngaha kugira ngo wa muhungu ambenguke mbega muri makeye ugasanga aramugushije muri makeye ikintu navuga ni ukugerageza kwitwararika inkundo za hato na hato mu ma secondaire habamo ngo amuri sikorere bakagabanya kuko uwo muhungu uba wuzi ko nta kintu yakugezaho nta kintu afite niyo mpamvu tuba dufite kwitwararika tugakora igikwiye yego reka rero dusoze tugira tuti urubyiruko biragaragara ko rufite ibitekerezo byinshi rufite no kureba ejo hazaza tubanze turebe impaka zacu rero twari twateguye kuganiraho icyo zaje gutanga ngira ngo nawe kuri iki kiganiro uramutse ugiye ku murongo waza gusanga yuko urubyiruko rwose rurajya kunganya ari abahungu bafite ibitekerezo byiza ari abakobwa bafite ibitekerezo byiza gusa abahungu baracyasabwa urugamba runini cyane rwo kwigomwa kureka tuntu tumwe na tumwe kugira ngo nabo babashe kugira icyo babasha kwinjiza gusa n'abakobwa nabo barasaba gukomera mu mutwe kugira ngo abahungu be kubabonamo agasuzuguro kuko babasuzuguye cyangwa se ko baciye bugufi cyane kurushaho hanyuma ikindi cya gatatu tubonye muri iki kiganiro nuko urubyiruko rudukurikiye muri iki kiganiro bagomba
kumenya kushakisha amahirwe leta y'u Rwanda yashyize hanze kugira ngo buri wese abashe kuyageraho abashe kwishakira imurimo abashe kugira icyo yabasha kuzigezaho mu gihe kiri imbere dusoza tugira tuti ibishuko nabyo biri hanze ahangaha buri wese yagombye kureba igihombo abifiteho haba ku muhungu tubonye ko hari ibishuko bishobora guturuka kujya kwibana muri ghetto kunywa ibiyobyabwenge gutera inda akagira inshingano akiri muto hanyuma n'abakobwa nabo gutwita akiri mutoya imburagihe nabyo bishobora gutuma gahunda yari afite zose zihagarara tudasuzugura n'umurimo reka rero dushimire uru rubyiruko twaganiraga rwo muri Ecole Sainte Trinité de Ruhango ari mu Ruhango ari ni Nyanza aho biga mu mirimo itandukanye dushimira rero ibitekerezo byiza bakora ku buyobozi bwiza ari ubuyobozi bwa Ecole Sainte Trinité de Ruhango ari ku buyobozi bwiza bakora kuri Ministeri y'uburezi ari ku buyobozi bwiza bakora kuri Ministeri y'urubyiruko ndetse no kuri Leta y'u Rwanda yashyizeho ubu buryo n'amahirwe angana ku bahungu n'abakobwa imbere y'urubyiruko njye nitwa Habineza Anastase nkaba ndi Directeur General w'amashuri y'u Rutatu Butagatifu uko arane ariko nkabarirwa kuri Sainte Trinité Nyanza TVT School ku kijyanye no kuba abahungu n'abakobwa bitabira amashuri ya TVT ibyo ni ibintu twashimira Leta y'u Rwanda iyo yashyize imbere umugore cyane ko kera nta mukobwa washoboraga kurira inzu nta mukobwa washoboraga gukanisha ariko ubu ngubu turashimira Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda kuba yarashyize imbaraga mu kwimakaza umugore ku buryo imirimo yose ayikora ndetse n'iyo tugiye no gusaba akazi burya uhita ubona yuko amahirwe menshi ahabwa umukobwa niba ari umuhungu n'umukobwa bakoze ibizamini iyo banganyije amahirwe abafite umukobwa guhabwa ako kazi kuba Leta yarashyizeho iyo gahunda rero ubona ari iki bifasha no kuzamura umwana w'umukobwa bo birafasha kubera yuko kera habagaho kwitinya ku bakobwa ku buryo wabonaga batinya ariko ubu ngubu Leta irabashyigikiye yego birumvikana ntago yashyigikira igitsina kimwe ariko noneho mu rwego rwo kugira ngo abakobwa nabo batere imbere nabo yabahaye amahirwe namwe mubona koko barateye imbere nyuma yo kuva ku ntebe y'ishuri tubona batere imbere kuko aho tugera hose ndetse aho tugera hose ubusanga abakozi bavanze mu bijyanye n'imyuga cyane yuko hari iyo abakobwa bakunda kwibandaho hari nk'ajyanye nk'ubutetsi byatuwarizime ariko icyo Leta yadufasha ni ugushishikaza abakobwa nabo bakitabira kwiga amatredi akunda kwitabirwa n'amahungu nk'ubukanishi ndetse n'ubwubatsi hari abavuga yuko muri iyi minsi bigaragara ko nyuma yo kuva ku ishuri gusoza icyiciro cy'amashuri abakobwa usanga kenshi bitabira kujya mu mirimo itandukanye kurusha abahungu mwe mubibona mute donc natwe niko tubibona ariko impamvu burya kera umukobwa ari usuzuguraga none ubu ngubu Leta y'u Rwanda ibashishikaza ibumvisha yuko umuntu wese afite ubushobozi ndetse ku buryo akazi umuhungu akoze n'umukobwa aba yagakora ibyo ngibyo rero abakobwa basigaye babyumvamo nabo ku buryo ubu ntabwo babikibateye bahagaze neza nitwa Padiri Jean Pierre Nsabimana Mihigo umupadiri umuparutini ukorera ubutumwa bwe hano mu Ruhango ngira ngo abana biga ahangaha cyangwa se abakozi bahakora cyane cyane urubyiruko ruhiga rufite amahirwe adasanzwe ko kuba wiga mu ishuri ry'ubutatu butagatifu utozwa iteka ryose ku buzima bwawe butuguka ku Mana kandi ariyo buganaho utozwa ko ntabwo wikoreye icyo ushaka mu buzima bwawe bwose ufite urumuri rudasanzwe rukumurikira ufite uwo mwuka wera uwo roho w'Imana ukumurikira akakubwiriza icyiza n'ikibi akakwereka icyo ugomba gukora n'icyo utagomba gukora iyo rero umwana cyangwa se ubwo rubyiruko rwose rukomeje gutega amatwi uwo roho w'Imana ngango bibafasha mu buzima bwabo busanzwe bwo hanze yaba akaye hanze ahangaha muziko hari byinshi bidukura bitujyana mu byiza no mu bibi cyo gihe rero wa roho w'Imana yitoje kubana nawe akomeza kumumurikira akomeza kumukomeza ndetse muziko no buzima bwo hanze ahangaha ntibworoshye igihe habaye ibigeragezo igihe habaye amakuba akaba yumva ko atari wenyine ahubwo ko afite uwo yakwitabaza kuko roho w'Imana roho mutagatifu ashobora kumutabara akamukomeza mu bigeragezo yahora nabyo byose hanyuma tunashimire kandi na Kiliziya Gatolika komeza guha amahirwe ndetse n'ubufasha mu bufatanye uburezi kugira ngo habashe kubaho uburyo bwiza bwo gushyiraho amashuri nk'aya ngaya areramo urubyiruko nk'uru nguru reka rero natinze ikiganiro cy'urubyiruko cy'uyu munsi tugisoreza hanga mbashimire cyane murakoze
Reka rero ikiganiro ijwi ry'urubyiruko mukurikira tugisoreza hanga hacyo uyu munsi mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza. Twari twagiye rero mu ntara y'Amajyepfo, twari muri paruwase ya Ruhango, twari mu karere ka Ruhango, twaganiraga n'urubyiruko ku ngingo zitandukanye. Dushimira impaka bagiyemo, ubwo ubutaha tuzaganira n'abandi. Reka tubapepere tubabwira tuti naho ubutaha mugira ibihe byiza.